hari ibintu bimwe na bimwe iyi match y'amavubi ngewe yansigiye nize kumugoroba nkuko Kanyizo nawe afite ibyo bintu nkuko nakazunkireva nabihereka aravuga ngo uyu mukininyi kuri iyi post dukeneye ko tugomba kugira abakinnyi batuma bakora cyangwa bakabana va mu kibuga tukagira izindi remancha ziza muri iyo myanya hari ikintu kimwe nabonye kumugoroba dufite icyo gikomeye cyane muri equipe nationale kuri imipira iteretse kubukiranye ubone tugira umukinnyi watera ku fraka itsinda va kuri kona ushyire hizi ku fra turabona nyinshi mu mukino kuko nibo wamaze kugira umuwingo umeze nka Gilbert Mugisha nubwo turi buze kumugaruka mu kanya ashobora kuba atari muri forumeza ariko speed afite igura buri mu defenseri wese bahura nibo ufite umukinnyi nka Muhireke ushobora gukipinga umupira ufite umuntu nka Jihad uteza ibibazo wigira imbere buri kanya ashaka surface ukagira umwata kumeze nka nshuti iteka ryose bazagukorera amakosa ikibazo gisigaye izo kufra ziri buze kuboneka nkuko no kumugoroba kuri match ya Botswana twabonye zirenze imwe zirajya zibyazwa umusaruro nande kuko n'ubundi buryo bwa gwinsinzi ama set pieces iyi minsi hono no ikijyanye n'umupira uteretse n'urundi rwego byageze ku rwego rw'uko none abantu batanye no gushaka batoza bakinnyi batera imipira iteretse no kugomba gutsinda Chelsea yaramuzanye Arsenal yaramusanganywe ubu mu Bwongerezo byabaye nk'ihame ugomba kugira umukini umutoza utoza abakinnyi bawe turahagarara gute mu mipira iteretse turatsinda gute birabyari bitego ubu bigeze kuri revo yuko ari n'amakipe ari gutsinda ibitego 10 na 20 na y'imipira iteretse gusa icyo ni kimwe mutoza w'amavubi dushakira umuntu urajye utera imipira iteretse icya kabiri aravahe ko wiharenga turi mu bahari kwanza niho hantu nzagopimira ubuhanga bwe kuko muze no kureba imipira yose iteretse yabonekaga Muhireke varajyayo arawipimaho Imana ishimwe Emmanuel arajyayo arawipimaho Jihad arajyayo kuko ngakoresha imoso wabonye na wamborenga hariyo yateye iri ku murongo neza ku makosa y'umuzamu wa Botswana kiri hundi cyakabaye ni igite bego umuzamu wa rubyo ku muhanga uzi kutera kiri hundi cyakabaye ni igite ni nka penalty nuko abari urukuta nyine cyakabaye ni igitego kiriye Isomo rya mbere nize kumugoroba dufite icyo gikomeye cyane ku bantu badoterera imipira iteretse. Muhagire nasigaye kuri iryo zina. Ntaheruka kutsinda muri police. Burya nayo tugenda ku izina gusa ngo numukinyi iteretse. Gusa barimo arabarusha ku makufura. Izo none se muri police arazitsinda. Iki kibazo naho kiri. Police ibona imipira myinshi imiterekano. Muhagire ateruka gutsinda umuterekano ryane. Nawe byarahanaguritse. Uraza kuvuga gusa muhagire ni uwutera akana urwanira. Habaye hari undi wenda wanabigerageza nta ukora muri police niwe ariko autera hejuru cyangwa ko biturukuta nge nabikurikiye imashi za police ndazireba muhaje ntaheruka gusinda kufura kandi ni usera wenyine isomo rya kabiri ngiye wa Serinize ku mugoroba turi mu bihugu byiza bifite defense nziza kuri uyu mugabane wa Afrika nta nubwo tuzapfa kuba kubura abadefenseri Match zibaye 3 dufite clean sheet. Defense iruzuye. Ubu ndavuga muri axe cyane. Bakemura ibibazo by'ahandi hantu ariko axe central yo turayifite. Kane na gatanu nta kibazo gihe. Kane na gatanu turazifite. Banyurwaho mpira bakayihindura. Bakayihanagura bakayikuraho. Abana tuwe ngo defense ziza kagira ngo wenda. Bambore ngo amana ishimwe nti babanyuraho. Babanyuraho. Imipira bagahindura imbere y'izamu. Bamanzi bakayikuraho. Mukumitwe bakayikuraho. Imibare yabihagaze neza. Icya gatatu. Mu byihutirwa. Ku bw'amahirwe muri habari za ndani wowe wifitiye. Numvishe iyo gahunda inahari. Dukeneye abayo ngo bataraba ngaba. Match zikirangira. Nabibwiwe n'umuntu ubizi hafi y'umutoza. Yarababwiye bwe bashebuje ati mu bakinnyi bazabibura imushakira b'impande babiri. Begarise. Nubwo twufitane. Begarage. Aba winga banje bombi bari hasi ugasha kuvuga barafinda narakiringiro laga. Begarise ne begarage mbega haji mbega barafinda. Ariko nange murenganya uyu mutoza. Hari uwaguhamagariye iraguha haji utakina muri leo. Sibomana Patrick. Si urwego rwa Rayon Sports. Iraguha haji ni umukinnyi ikwiriye gusezerera. Ariko se no Patrick. Arsene si urwego rwa Rayon nubwo akina kina ko nta bandi bahari. Hari uwaguhamagariye Arsene.
si wowe abahamagaye ureba ariko si umundi ndagwa wamubonye ryane we coach aribyo tuvuga abakinyi ndenga y'abakinyi ariko nkanga nyine numutoza match za Lyon Sport yuzere binyamirambo iragwa haje umuntu ryane n'osereze ko match Lyon Sport yamurushye imbaraga numukinyi wa flopinze ni nko kuye munsi Maroc bavangwe hamagaye Youssef ngushaka gufasha Ziyech kuri match ya penalty yo ngo yaje kuri stade kureba haje buretse wumve ngo ni ngo bahamagare Maroc yahamagara Youssef Youssef Lab Youssef Lab umuwinga wa Maroc ukina mu Rwanda wajya simbura Ziyech kazungu Sport Girls. Sport ya murushye imbaraga no mu bencheri. Kuko arakina mu ikipe gye nabibabwiye gye mvuga ibi. Degragi agahamagara. Youssef Lab umuwinga bamubwiye ukina mu Rwanda. Ukina mu Rwanda muri reyo. Kazungu uvuga ati Ziyech na ruha azajya yemo. Kamwibutsa kana. Nibi byo yiragwa haje na no muri na ngo na Arsene ngo ukina muri reyo gutsinda. Yose Arsene waguzwe no musimbura wa Sport. Ko arangaho ibintu bipfira. Niwe Rayon Sport ayikoreye iki kidasanzwe. Match ya Pere aribura, match z'ibigugu aribura. Ariko Arsene ngo yahamagaye mu kipe y'igihugu. Ari umuntu agwahamagara abo bakinyi babiri. Iriya match yari na Pere. Nkubuza kana. Urabona natwe duhagaze wasiri. Kuri match kuri match yego yego. Buri mutoza amavubi ngo yaje kureba haji. Match ya Pere na Rayon ya derby nyine. Urikwa ko mutoza yasohotse match itarangiye. Amavubi. Akigera hanze nibwo haji yinji. Mu kibuga. Ngawe maje nk'iki kintu. Uje kureba umukinyi uko yitwara muri match usohotse atagiye. None se muri kuri APR match zisanzwe yaramubonye. None se ubwo ngwe yiteze ko ari umukinyi kuri match. Ngo arabyite. Niyo mpamvu ufite abatoza mungirije ushaka kubaza n'abatoza abantu. Nta nibi kibujije ko abaje umutoza wa Rayon. Buri head coach umutoza w'Amavubi ashobora kubaza Froje bitewe n'umukinyi runaka kandi atabemera. Numvise no mubyavuze ngo akeneye igihe ngo kinini ngo cy'imyitozo byabaye. Muri interview yose ya abakinyo makipe babamo ni bakora imyitozo n'abacha bishoboka ujya kubeshya abantu n'abashaza ubundi amakirebe iki kinini ngo cy'imyitozo iki kivuheze championnat zihagararese na championnat ni irangira mu kwa gatano abakinyo bakeneye ikiruhuko batazayoba bakeneye mbere yuko bajya muri bene bakeneye ikiruhuko atazabivanga ndera abakinyo bavuye muri championnat nta kiruhuko babonye ngo bagiye muri lokale ngo yitegura bene half quest course Ibi batangaza ko bizabaho. Iyo shampiyona irangira bakini byibura bakene byumwe bibiri. Kuruhuka mu mutwe. Ariyo mpamvu ibyo bintu by'umupiruka ubibashize. Ariyo mpamvu afite ubushobozi arafata Rwanda ajye Dubai. Arafata indege ajye Dar es Salaam aruhuke. Abanza aruhuke mu mutwe. Noneho niba ari ikipe nasionali bazayigemo nyuma bikabije ibyumwe bibiri. Bikabije. Nuko itegura match ya Benin. Kuko ikiza nuko shampiyona muzata mu ntangiro zuwa gatani zabishojwe ariko ntitusoze championnat wiruka nsaba kintu wajyana muri lokale abavuye gukina hanze bakeneye gusura imiryango ngo bajyana muri lokale uyu mutoza aratubishye ntaho byabaye mashami yajya gafata ibyumweru bitatu mu Bugesera murabyibuka akanatsindwa ibitego bingana n'ibyo byumweru yafashe tukaba banyuma mu itsinda ntaho byabaye umutoza avuga ngo yabonye umusaruro kubera ko ikipe y'igihugu ngo yafashe igihe kirekire muri lokale mu Budage bibaho se Mannschaft ibyo bintu birashobora kushoboka kumara ibyumwe bibiri muri lokale abakinyi bakwemerera iminsi ibiri abo ngabo ari gutanga ingero ni ibiri bakora imyitozo iminsi ibiri kandi bagatsinda iza Senegal zitwara kandi hirya ari Senegal yamara ibyumwe bibiri muri lokale kare ibyo ngiye nshaka kurenganya umutoza ku giti cyari cyo turenganya abakinyi n'umutoza tutamusiga uyoboye itsinda nibyo ariko wageze ku bipimo nyabyo niba aragwiriye kuyobora itsinda wizana ngo abakinyi ngo barakereye kuza muri lokale abakinyi bakina hanze bari kuzaryari kandi bafite match muri weekend iwabo aho bakina bari kuzaryari nagombaga guhurira ku kibuga cy'indege nyine n'ubundi naho mwagomba n'uwo watanze nuko byagombaga kugenda kwitwaza rero ngo abakinyi bari bakina Krivibas ari kwibwira ngo ndekurira Djihad Kare Krivibas sa nireyo yera na itsinda igitego Krivibas nireyo hano biroroshye championnat nihagarara ndashaka abakinyi b'ikipe y'igihugu Ni umunsi mu Rwanda bibaho? Cyamva. Ngo ijuru ni ngo ntabwo igikimwe. Ari na match ya gishuti kandi. Ariko umupira wacu. Kandi ari nabi byabaye nyine kuri no. Gukina championnat nicyo gitegura abakinyi neza. Ariko uzumve ngo ijuru ni igikinwe ngo abakinyi bagiye kujya mu mwiherero. Erega niza kinwe nawe ngo ari nk'intambara. N'umutoza ngo utabishaka. Ashaka ko championnat ihagarara. Bakamara de baramuhaganira bateri. Yashaka ko championnat ihagarara ukwezi se? Cyane rwose kuri cyo. Ahoda.
sinzi ijuru nashaka ko zivaho kari kubara gashya ntibeshye ariko nizo kandi abaza bose iyo ndwara babayifite nizo bakuyeho sinzi ijuru ne nimwe muyikuyeho amavubi yitegure bikarangira dutsinzwe nizo bakuyeho sinzi bikamarada tagomba kubyemera imyitozo ya mbere ni champion ya mbere nabateye imbere baturushi burayi imyitozo y'abakinnyi ba Arsenal niyifasha Brazil kuzaza Martinelli ameze neza ikipe y'igihugu namabwiriza baba hagusa nta myitozo imwe mu kipe y'igihugu ni coach kwabwira dukena ko dukina gutya cyane ko abakinnyi baba banasanzwe bakina mu kipe y'igihugu ntabwo bimugora kandi muri ko kumbwira ngo uzabona ibyumweru bibiri ngo by'imyitozo y'amavubi ubikwiye niyo mvuze ngo shampiyona nirangira mwibuka abakinnyi ko bakeneye kuruhuka bakinnyi igihe kirekire kuva mu kwa munani mwibuka ko shampiyona itangira kare kandi ari ikipe nkeye dutangira kimwe n'umubongereza bafite ikipe 20 bafite imikino myinshi champion igatangira mu kwa munani ntawe umukinnyi atarabukira ntawe yajya igasozwa mu kwezi kwa gatanu ikoresheje amezi 9 uwo mukinnyi hano nta mwanya yigeze abona kuruhuka nta mwanya yigeze abona nta babona n'umuntu bavugira nisozwa ngorokare kwitegura Bene ni havaho match ya Bene na Lesotho pre-season umukinnyi akaba ashobora gukina imyaka 2-3 adahagarara ubwo nashaka kuvuga abakinnyi b'ikipe y'igihugu cyane cyane ba Penal Rayon Sport nyuma ya Bene ni na Lesotho byagiranye barasubira mu makipe y'abatangira imyitozo yitegura shampiyona kubera ko shampiyona tuyitangiza kare nta n'impamvu muzambwira impamvu tutangira shampiyona mu kwa munani ariyo atangira mu kwa munani yacu tangira mu kwezi kwa munani nk'iyo mu Bwongereza bazaba Espanye igatangira mu kwa 9 bazaba bakurikira shampiyona z'Iburayi nzuko zitangira mu Bwongereza no mu Faransa mu kwa 8 Espanye mu kwa 9 ariko bose bagasoza mu kwa 5 mu ntangiro bivuze ngo Espanye bagomba kwihuta cyane ko bari aba batanze ukwezi twebwe dufite ikipe 16 tutangira mu kwa 8 kubera iki komisiyo 30 yo gukina agakombe kamahoro gafite udukino duke cyane Ariyo mabwo atangira mu kwa mbere. Ariyo mpise gutyo uko ngisuzuguye. Nuko gifite imikino mike. Imikino mike yako ni gihe ni gikombe kiremereye utewe n'izina ryacyo. Gikombe cy'amahoro. Atagira ubyumva nabe ntago ngisuzuguye igikombe cyacu cy'amahoro. Nkaho kavuze udukino duke. Kuko ikipe itwara igikombe ntishobora kurenza match 7. Zikabije. Ahubwo zigeramo. Ntabwo kuvuga ngo zikabije. Ni dukina nk'ahandi uko bakina match. Ari no coach. Ari kuvana namo. Yaba ari imikino mike cyane. Eshatu cyangwa inye. Hari akandi kantu gato nateguye ngira ngo twereke abantu. Dusubire inyuma gato, dusubire muri highlights z'umukino. Turebe n'impamvu ndimo ndabwira abantu ko aba winga dukeneye abandi bashya. Bibaye byiza. Nikola azana igitego umuntu witwa Barafinda yahushije ku munsi w'ejo kumugura kuri match ya Botswana. Mundi tugira isomo rimwe twiga. Rimwe ryonyine isomo rimwe twiga. Ateje umpero gitangira. Imoso. Ateje imoso. Uwo kurengura uracyangwa. Bararenguye. Bararenguye. Kandi rogizamu autera. Atuzanire igitego Barafinda yarase. Biri muri highlight. Na twagiye tubikata kugira ngo abantu baze kubona uburyo umpero atenyura imbere y'izamu. Barebe uburyo mu kwezi kwa gatandatu ndetse niba tunifuza kuzajya mu gikombe cya Afurika yaba icya 2025 cyangwa na 7 hari ibintu hari utuntu dukeneye gukosora hari ukuntu tugenda tukicara tukavuga ngo ubundi uwo Barafinda aratanga umusaruro uhe muri APR nibyo ikipe y'igihugu ntifa guhinduka ariko iyo umukinnyi yasubiye inyuma abantu bacunga icyo gitego sibyo ahubwo ateje n'iryo Ni mu ndyo ye. Ko mangwe ndaramurenguriye neza sigaye wewe. Urabona naha biragenda gake. Arebana na goalkeeper. Iki idunze neza. Yego uza mu ndyo ye reba aho yashyize umupira. Umupira barawurenguye. Kwa musifuzi. Kene okazio yi. Umusifuzi yari yarahunze. Ibi biratuma subira inyuma gato adushakira igitego kindi namuhaye Barafinda yatsinze Afrika y'Epfo. Ni okazio zisa neza. Nuburyo bumwe Barafinda usanzwe mu mavubi okazion nkingi ni igitego arebana n'umuzamu kuriya muri angle film aragushuta kwagira amashoti buriya izi ni ingaruka zo gukinisha abantu badakina kuri Barafinda target yamuvuye mu natuzanira igitego cyo kuri Afrika y'Epfo reka muze mu kirebe hari ahana gira kikaba ari igitego ni igitego neza yatsinze Afrika y'Epfo
iki gitego ni igitego yatsinze Afrika yepfo aho bu cy'Afrika yepfo cyari kigoye erega baro yavuye kuri tawungira ngo njye ndimo ndavuga kazungu ndimo ndavuga uburyo yihengetse yarabanze umpira ndakozurebe utunga uburyo yihengetse iyo yamaze kwihengekera mu njoyi ubundi ni igitego uwo ni mudawu umuri imbere yego urebe n'iki gitego ukuntu kigoye mudawu ageza amurusha imbaraga mudawu aha arahugumana aha atakaje umupira iyo yihengetse kuri ubundi we yizera ko numero 5 we mudawu agiye kufata yego barafindira gukurikira tsinda igitego iyo barafinda ubundi usanzwe ukina uri no mu bihebye iyo yihengetse kuri ya mu njoyi ni igitego nta bindi bintu byinshi muvugana iyo yihengetse mu njoyi ubundi ni igitego uburyo busa n'ubu ngubu neza yabushije kuri match ya Botswana utekereze turi mu kwa gatatu harakandi kana mbonye areba barafinda tangira kugenda ni ufite baro mu defenseur amuri imbere ariko nyuma yo kumucenga agenda uzwe mudawu yamutanze umupira yaramutanze uzwe kini bacu iki kintu tagishobora ariyo mudawu ashobora n'abarabu benshi ababinga abananira wereba ko witegereza si ufite umupira awushize imbere ko batangira kwirukurebe shizeho umubiri umubiri ni ntambwe zi ahita musigana ariko noneho barafinda ukina mu gituma Mamelodi igora ibigugu byinshi mudawu ni mwiza mu kuzamuka monte no mu kudefana ni mwiza nubwo ngo hariya harakora imbaraga no kwiruka ariko awushyize imbere mu defenseur w'umutanga amahirwe umudefenseur arongera w'umwihera ariko ku ngingo wavugaga muhantu hagoye muri rango yararimo iragoye ubundi gutsinda byaratsinze ariko atsinda igitego ahantu hagoye hanyuma okazijya gusa nayo neza neza aho umutoza arakeneye ko atsinda nka cyagitego yamaye kuri Afrika y'Epfo cyoroshye nibyo nkubwira hari aho izamu ryose byari naranga hari yabanje kutakaza mudawu akoresha kandi kubwenge utanga umudefenseri wa Afrika y'Epfo wambaye gatanu atsinda igitego ariko hari noneho ya ucumye urunadundi imbere ye iyo dunze noneho birushaho kumworohera baro ifite imbaraga yabura cyo ndunda noneho kujya kutera bwa nyuma yagomba kubika kujyana bitewe naho ashaka Unde ari abyananze? Yena bakubyejo bwa buryo bworoshye kurusha ku Afrika y'Epfo. Cyane ko nta n'abadefense ariko bigamuzamu gusareba. Bigahurira ku kintu kimwe cyuko yarahagaze muri yani njoye. Eh yani njoye nyine. Iyo yamaze guhagarara barafinda yihengetse mundi ni igitego. Iyo yihengetse ukemera ko guprasa ni igitego. Reba yihengetse igitego. Atugarurira no match ya Botswana. Kugira ngo abantu bumve uburemere bw'ibintu turimo turavuga. Umukinnyi wicaye igihe kinini n'ibiri yabimubaho. Turacyari mu kwa gatatu ubwo turi kuri coaching turi mu mutoza turacyari ari mu mutoza atazahunga ngo tubyemere turacyari mu kwezi kwa gatatu ngo abakinnyi batinze kuza nta gihe kinini cy'imyitozo abakinnyi b'ikipe y'igihugu nta gihe kinini aho bavuye keretse niba usuzugura abatoza b'abatoza kanyamahanga reba uruvuze Zimbabwe huko ufite amashyirabuzi ni yingi yavugaga ni yingi ya Botswana niyo ndi kwivugira yahagaze muri yanjyo ye ariko none kuniza muri yarifunguye cyane difungwe muzamara yagiye ajya ku ipoti imwe ahandi aramusigira hose kwari kudepoza niyo tari gushotera ya shoti rega kazungu agakora nk'ibyo akoze kuri match ya Afrika y'Epfo reba agasa nk'umuroba yaranihenye akantu gatoye gato kumuroba gatoye ho kumuroba no muzamu ni mugufi wa Botswana naho yanabyigushye rero twatumo hantu twaberaga mahari twamwita kayita wa Bosco tere ukuntu nyine abyigushye bajya gutera kimwe ariko reba hantu baresije rero bana narenguye si santere si ariko twajya gupanga 11 barafina ni ngombwa n'umutoza yamugarutse rege ejo bumwe nabari hanze bose arabarusha ariko nizere ko tubyemeranya abo ba papi naba oya reka ntaka ngo yaje gusize muri national ejo bundi papa rasimbi amuze gato papa rasimbi ngo abantu bakini bahamagarwa abantu bamugira inama ukabonwa nacyo bamugira inama gutasezera eh ngo abantu baramwe ngo barakomakomye ngo yaragiye kwandika ngo bari kwakoze kimwe bavubiza all time top scorer se ngo yarasuzuguye buriya hamagarwa uvuye hanze ngo ni gitangaza guhamagarwa usimbura aho niho nanone nanjye ndimo guhamagarwa usimbura kuko ari cyo twavuze ngo umutoza akurikira nabo bakinyi aho umutoza cyangwa arahamagara gusa aha cyangwa se arahamagarirwa ko muri Goromaya ntabwo kibanzamo umuntu umusimbura Bayisenge yarayimenyere no mubasimbura hari yabura ako no kukibaswe inyuma hari giye anabura mu basimbura nuko ngo Bayisenge nibaza ubwenye akeneye gusezera muri Goroma iyo arahe byo kuvuga ngo arapinga amakipe yo mu Rwanda akeneye kujya mu ikipe kina koma kinsi yari we muntu wari uwe rwose mukinisha nawe byibaza nyine nicyo none na urwego rwo ruri hasi none no kujya mu kuri bench bisigaye bibe ikibazo kuko Bayisenge ntashaje kuvuga ngo arirwa gukina ntago ashaje akeneye kujya mu ikipe kina amafaranga arayafite yarayakoreye
mu masaza rero gukina cyangwa se gucima akavuga ati sinemera ko urwego rwanyu rwasubira inyuma ntahamagarwa mu kipe y'igihugu akinda kujya urabona ari muri Rais Kigali kuno yakinaga neza inde Bayisenge yaseze mu kino muri Kigali akinda neza cyane igihe rushwe bitego gusa na pe yarameze neza yari mu bihe byiza no muhagiri yakinye neza pe ubyo niyo shaka kuvuga rero hari ukureba amafaranga hari no kureba ahantu uzakina ibaze Rais Kigali tagira abafana yaza kuba ari muri reyo afite form nkiriya Defenseur wa mbere equipe nationale. Hanyuma koko Rayon Sports na Paris rwamayiro yo kujya mu equipe nationale. Tujye ku bundi buryo bwa kaga. Uri muri Rais Kigali cyangwa police nta n'umuntu ubaza. Ari ukina muri reyo bisobanuye kujya mu equipe y'igihugu. Tujye ku bundi buryo bwa kabiri. Rayon na Paris. Hari umukinnyi wakinaga match iwe ya kabiri muri equipe nationale. Ariko mbere yuko tumugeraho tubanze twiyibutse igitego nshuti inose yatsinze Afrika y'Epfo. Nanone. Tujyane dufatira ku ngero. Nanone giranye niha gitego. Turaza gufata ingero z'ibintu biheruka ntabwo tujya kure ngo tuvuge ngo 2006 ngo 2008 ngo 2010 hari ingero zisa ni ingero zisa rwose atuzanire match igitego nshuti yatsinze Afrika y'Epfo Afrika y'Epfo akoresheje imbaraga nyinshi igitego nshuti yatsinze akizane tuze tukiyibutse hanyuma yitajya no kucya gitego Abijyane bisa bikurikirana nako. Abyegeze hafi ye rwose umuntu witwa Nicolas mbere yuko tujya. Aha ni kuri match ya Afrika y'Epfo. Yego igitego. Williams ntiyabonye ahantu baciye. Yaravuze ati rwose imyaka iransiga muramenye. Kandi uko imyaka igenda ni na kumugongo usaza. Cyane. Ko Williams nafite 30. Ya afite 30. Na. 30 zera. Wari no kurenzaho. Cyako cy'umwataka. Urakoze rwose. Nashyiremo rero uburyo umusore bita gitego yamisinze ejo gitego yahushije ageze amahirwe barawo mwihereye yari gift umudefenseur arawo mwihereye asigaranye n'umuzamu none ajye no kunshuti ya kazungu yitwa gitego uravuga ko wanyereye uravuga ko oya ni kigaragaza niko na de ikindi gitego cyahushijwe ejo hano twarebye neza igitego yahushije dore ngiye impano idasanzwe fruit ubwabyo yibaza kuki gitego ajya guteza imoso kandi ari umunyenyo kandi baguhaye cyari cyiza no guteza imoso cyari cyiza no guteza imoso kibari ku akazu bana ryamye baguhaye izamu ryose uyu waryamye agombaga no kumucenga niba watinze kutera wa mucenze urigiza ruguru gake n'ukugira ruguru umupira gato yabanza nyureho aguha umwanya uhagije wo gushaka guteza imoso reba nkariye nuko itumugarura uratanguranwa nawe kandi ubona ibirenge bye byaje kubera iki umwanzuro rero usebye nshuti abandi tureke kubikoreza undi mutwaro kuri iki gice gisatira tubajyana mu rwego rutari rwabo aba bantu dufite hano imbere nshuti ku minota mike yikiniye hari igitego yashije kuri kufura utu okazio yagerageje ku mipira mike bamuhaye mwireke vi hahantu yamuhaye kufura atera umutwe ujya hejuru izaba we yaragerageje agerageza kutwereka ko agihari ubona igitego uko cyo nabonye kuri Botswana Botswana iroroshye